Ndagira ngo witegereze, unarebe, witegereze neza ukuntu Imana ikora ibitangaza. Ndagira ngo urebe Lewis, dore nguwo arimo aragenda mu nzira. Murabizi neza, yari amaze iminsi agenda mu nzira arimo ashakisha, areba ko yabona Alice. Ndagira ngo murabibona neza, dore na Alice nawe arimo aragenda ku izuba, aho yabaga sinzi niba bamwirukanye, arimo aragenda. Ndagira ngo urebe neza, urebe ukuntu Imana ikora ibitangaza, urebe ukuntu bagiye kuba bahura nyuma y'igihe kirekire. Dore ngo uwo Lewis arimo aragenda arashakisha hose, arimo arareba arebe ko yabona Alice nk'uko yari asanzwe amushakisha. Dore murabona ko yamubuze rwose, arimo aragenda. Dore ngo uwo na Alice, situzi ngo byamugendekeye bite, nawe arimo aragenda, sinzi aho agiye. Murabyitegereza neza, murabibona. Dore ngo Alice, dore wagira ngo abonye Lewis, dore ntabwo ari kubyizera neza, dore ari kwitegereza neza ngo arebe ko ari Lewis abonye. Ngira ngo murebe na Lewis, dore nawe, dore ngo ahise amubona. Ndagira ngo mwitegereze neza, dore bose babonanye. Dore ngabo barirukanse, dore Alice, mbega murabona ukuntu ari byiza, dore bahise bahoberana. Imana ishimwe kuba bongeye bakabonana. Ese muratekereza noneho nyuma y'ibi byishimo, nyuma yo kuba Lewis ahuye na Alice, biri buze kuba byagenda bite? Ese ari buze kuba yamujyana mu rugo, amusubize iwabo mu rugo nk'uko yahahoze, maze ibintu bikomeze kuba byagenda neza? Ese ko tuzi ko mama we atajya amukunda na gato, dore ko ari we wamwirukanye muri ruriya rugo, anamubesheye ko yamwibye amafaranga, ndetse bari banari kumubeshera ko ari we waroze Lewis, ngo uru rukundo rwose Lewis akunda Alice, ngo Alice niwe warumuroze. Ese muratekereza biri buze kuba byagenda bite? Ubu ngubu Lewis ari buze kuba yakora iki? Noneho umuntu yari amaze iminsi ashaka, akeneye no kuba yabona, kamubonye, ndetse murabona ko ibyishimo ari byose. Ngira ngo murabonye ukuntu bahoberanye, bari bakumburanye cyane, nta n'umwe muri bose utari ukumbuye undi. Ngira ngo murabona ko ari ibyishimo gusa. Ese muratekereza biri buze kuba byagenda bite? Ese noneho Lewis ari buze noneho kureba Tricia n'akajisho? Ese muratekereza biri buze kuba byagenda bite noneho kabonye uwo yashakaga, umubabaro n'agahinda yari afite ko bibaye byashyira, ubu ngubu katazongera kujya ku muhanda ngo yirirwe ahicaye arimo gushaka Alice? Muratekereza biri buze kuba byaherera he? Muratekereza mbese ari buze kuba yamujyana he, ko tuzi ko namujyana iwabo biri buze kuba imvururu, ari buze kuba rwose yatukwa, dore ko ubu ngubu Alice atemerewe kuba yagera muri ruriya rugo? Mwarabyiboneye neza ko mama wa Lewis ari we wamwirukanye, ndetse akanamusigira na esheke, akamwirukana. Ngira ngo mwarabibonye neza ukuntu Alice yirirwaga aryamye ku nzira, arimo rwose aryamye hasi. Ni nyina wa Lewis wari wamwirukanye. Ngira ngo ibi byose mwarabibonye, abantu twarebanye filime The Homeless Girl, cyangwa se uyite Umukobwa utagira haba mu rurimi rw'Ikinyarwanda, kugira ngo turusheho kugenda dusobanukirwa akantu ku kandi. Reka mbasabe rero kugira ngo mukande subscribe. Niba utari wakanda subscribe, ndagusaba kugira ngo uyikande nonaha, ufungure n'inzogera kugira ngo tujye dukomeza kubana muri ibi biganiro gatanu kuri gatanu, tuganira kuri filime yacu bita The Homeless Girl.